Afghanistan con TV. Abadukurikiye kuri Gana Isoko TV twongeye twaje turabaramukisha twizere ko muri amahoro tubashimiye urukundo rwanyu kandi uyu munsi twongeye twabitayeho Chanta amakuru amakuru ni meza meze neza meze neza aha ndabona rero uyu munsi watuzanye mu gikoni ja mu giseke ufite iki mu giseke mu giseke uyu munsi haratwika utiki rero hari salade iri compose n'ukuntu nkunda salade ja igizwe n'utuntu dutandukanye muri make n'utuntu n'utundi ariko rero abadukurikiye kugira ngo tubereke yuko tubitayeho uyu munsi tubafitiye umushyitsi w'imena uko bimeze ugiye kudufasha kubitaho kandi twizeye yuko bazaryoherwa dufite umuvandimwe wacu ugiye kuza akibwira abadukurikiye kuri Gana Isoko TV karibu Claudine murakoze cyane murakoze kuntumira kugira ngo dusangire twajyaga tubabona murya mwenyine ariko uyu munsi turasangira nk'uko bigaragara yego kandi mwabiteguye neza abadukurikiye rero barashaka kukumenya ese witwa nde yego nk'uko ndi umushyitsi ngomba kwivuga bitandukanye nuko mwe babamenyereye yego nitwa Mbabazi Claudine Ornera haba naje kubana n'abo bavandimwe yego nabonye bakora ibintu byiza nanjye ndabakurikira turagushimiye cyane tuguhaye ikaze rero kugira ngo wite ku bantu bacu murakoze cyane namwe ariko ntabwo ari njye ubitaho natwe turafatanya turi kumwe nk'uko mubivuze rero uyu munsi tugiye kubategurira salade compose ni salade ibigizwe n'ibintu bitetse abantu benshi bakunda kumenya ko salade ari ibintu bibisi gusa ariko niyo salade y'ibitetse ibaho turagira ngo rero tubereke ibintu tugiye gukoresha muri iyi salade kugira ngo no mu rugo iwanyu muzajye muhindura salade murye salade ishobora kugirwa n'ibintu bitetse mukaryoherwa cyane muri izo salade iyo salade tugiye gukora rero dufite izi nyama mureba ziroti turi buzikatemo utuntu dutoya kugira ngo murebe uburyo wazivanga na salade tugiye gukora tukagira bita choufleur ni imboga choufleur abantu benshi barayizi ziboneka mu soko menshi tukagira n'iyo bita brocoli ni imboga nziza cyane izi zose ziraboneka mu gihugu cyacu ntabwo ari imboga wajya kugura kure ni imboga tubona ahantu hose tukagira izi mboga nazo nziza cyane ni iyi bayita poivre rouge ni uruboga rutukura nk'uko mubibona tukagira poivre jaune umuhondo nabyo nk'uko mubibona hanyuma dufite icyo bita beterave beterave nayo ni uruboga rwiza cyane abantu bakunda gukoresha kandi rufite n'akamaro ku mubiri wacu dufite n'igitunguru cy'umweru dufite n'izindi hano nazo turi bukoreshe hari karoti hakaba n'iyi bita reti iyi reti nayo ni nziza turaza kuyikoresha tubereke ukuntu iri buze kumera neza dufite tungurusumu hano ntabwo twagize nyinshi kugira ngo abatayikunda bashobora guhura nayo ikabasema ntibarye salade nk'uko twayiteguye dukoresha gake karinganiye tungurusumu turaza kuyisya nayo murebe uko tuyishyiramo bituma za mboga zacu twabateguriye zihumura neza kandi zikaryoha ubwo hari mayoneze ku bantu bakunda gukoresha salade bagashyiraho mayoneze ariko birashoboka ko wanayirisha wanayirya idafite mayoneze ku bantu badakunda amavuta aya mavuta yaremewe cyane ku bantu benshi ni amavuta nayo turi bukoreshe muri iyo salade kugira ngo iryohe aya mavuta nta ngaruka agira ku bantu benshi cyane cyane abantu bafite uburwayi bwa kanseri y'ibere
hari umunyu, umunyu urakenerwa mu buryo byose nk'uko mubizi na utarya umunyu n'umuntu urwaye ariko ibi ni sara cyane. Hari n'aka kabungo kitwa magi, kitwa magi n'akarungo gakoreshwa ahantu hose mu biryo ariko no muri salade ntikabujijwe nako turagakoresha, ni keza cyane. Ubwo rero ibi biryo byacu ni ibiryo byiza muri bukunde cyane. Icyo tugiye kubereka ni uko izi nyama tugiye kuzikatamo utuntu dutoya two kugira ngo tuze kuvanga na za mboga zacu. Izi mboga rero nazo turi buze kuzitogosa mu minota mike nk'itanu yonyine irabihagije. Ubwo rero izi nyama tuberetse ni rote nziza nayo turabereka uburyo dukatamo utuntu dutoya two kugira ngo tuze gushyira muri za ya salade yacu iryohe. Zikata rero ntabwo bigoye cyane, iyo udashaka utubyibushye kata turiture, washaka utubyibushye ntabwo uri bwicamo nka kuriya migenje ariko murabona ko ari utuntu dukase neza tujya muri salade kamera neza. Iyo turangije kuzikata rero turazitogosa kugira ngo zize kuba zihiye neza, murabizi ko iroti irakomera ariko urayitogosa kugira ngo ishye kuko ni salade y'ibihiye nk'uko twabiza ni kimwe n'izi mboga nazo turi buzitogose. Inyama rero tumaze kuzitunganya twa duce twaberetse dukasemo dutoya, ubu tugiye kuzitogosa kugira ngo zishye tubone ko tuza kuzikoresha zimaze gushya. Ubwo turazitogosa zipfundikire kugeza aho zihiriye hanyuma tuze kuzikoresha ya salade twaziguye. Iyo tuzitogosheje birumvikana ko duhita dushyiramo n'umunyu kugira ngo umunyu winjiremo neza zize kuba ari inyama zifite ngufu. Hanyuma n'izi mboga nazo twari twababwiye ko nazo zigomba kuba zitogosheje, nazo gushyushya amazi ukazishyiramo zo ntabwo zitwara ibinota byinshi, ni iminota mike hagati y'iminota itanu n'umunani bitewe n'uko ukunda uburyo zihiyemo. Nazo dufite amazi yazo hano turi buzishyiremo, kimwe n'iyi karoti nayo turi buyikoreshe, nayo idahiye cyane ariko nayo igomba gutogoswa. Nabyo birumvikana ko naho ushyiramo akumyu gakeya kugira ngo nazo zishye zinjiramo umunyu. Dufite na beterave nayo tugomba gushyiramo hano kugira ngo nayo ishye, nayo tuza kuyikoresha yahiye kuko twavuze ko ari salade igomba kuba ihiye. Nayo turayitogosamo hano turangiza nayo turapfundikira, ubundi dutegereze ko inkono zacu zishya tugakora ya salade imeze neza. Nuko rero twari tumaze kubibabwira surprise y'uyu munsi ni uko tubategurira salade nziza igizwe n'ibi bintu mubona hano. Twababwiye ko twari dufite choufleri na brocoli n'iyi karoti mureba biratogosheje bitogosanyije umunyu, hanyuma dufite n'inyama biratogoswa iminota ingahe kuri kubera ko izi ni imboga zitagomba gushya cyane duhe hagati y'iminota itanu n'itandatu gutyo, ariko harimo n'uwashima ko byaba bihiye. Harimo abantu badakunda ibintu bibisi cyane ariko ubundi salade nyirizina ibigomba kuba idahiye cyane. Yego, izi nyama rero twari twaziberetse uburyo zikasemo, nazo turazikoresha turi buzikorane n'ibi ngibi mureba. Ubwo biba ari ibirungo byazo, turafite n'iyi beterave nayo turabereka uko tuyikata, hanyuma izi ni reti nk'uko mubizi zirasanzwe, n'utundi turungo turagenda twongeramo mukabona uburyo iri bumere neza nyuma. Yego, uburyo tugiye kubanza rero mu kanya ni ugukora izi nyama tukazishyiramo n'ibirungo byazo, tukaza kubona uburyo tuzivangamo n'izi brocoli n'iyi choufle. Yego, dufite n'akarungo kandi nako tutari tuberetse.
kubira uburyo ari gake hari birashoboka ko ari mu tatatu kabonye na gatungurusumu aka gatungurusumu tugashyiramo hano kugira ngo impumuro yizi brokoli na shufre ise nigabanuka igira akantu gahumura mu kuntu kuburyo utashyize makarongo ushobora kumva ko itakuryohera neza aka katungurusumu rero ubugomba kukagira neza kakaba karapye hanyuma nako kagashyiramo ni ibintu biryoha cyane muraza kubyumva murabwira ababakurikiye uburyo biryoshyemo yego dufite ya mavuta meza rero twahe twababwiye ko turi bukoreshe niyo tugiye gukoresha kwize nyama ntabwo dutekamo menshi era kama buta menshi muri iminsi ntabwo abantu bakuru bakiye kundi yego turakoresha ringaniye batye amavuta make ariko aya ikiza cyayo mu bwinshi bwawe ntacyo bwakwangizaho akoranye ubuhanga ubwo rero amavuta yacu biragaragara ko ahiye tugiye gusukamo za nyama izi nyama mu byumvikana zirabanza zigafata irangimo gake hanyuma rero ubu tugiye gukora bya birungo dushyira mu nyama zacu ni cya gitunguru ntabwo tuba tugomba gukata dutoya kuko ni salade salade ntabwo iba igomba kuba nk'aho ari agasose ni imboga zigaragara igitunguru nacyo iyo tugishyize muri ziriya nyama ntabwo kigomba gushya cyane nacyo kigomba kuba kigaragara ukata ibiringaniye ntabwo biba binini cyane ariko ntibe nubwo biba bitoya cyane kuko hari n'udakunda kurya igitunguru akaba yagikuramo akagishyira ku ruhande agakomeza akarya ibindi ubwo rero igitunguru cyacu kirarangiye tugiye kugishyiramo ubwo tugishyizemo ubwo turavanga gatoya kugira ngo kidashya turahita dufata ikindi kirungo twateganyije nacyo tugishyiremo ariyo ya puwavuro ruje na jone ibyo ugiye gutunganya kuko nacyo ntabwo igomba ku ubundi byakagombye kuribwa ari bibisi ariko puwavuro akenshi igira igihu gikomeye ku buryo umuntu aba akeneye kugira ngo kibanze gikubitwe n'umwuka gise n'icyoroha gihure n'izi mboga uko zitetse nazo rero ubwo turayikoreshaho dushyire muri ziriya nyama tumenyereye puwavuro z'icyatsi uyu munsi nta cyatsi twakoresheje uyu munsi twakoresheje puwavuro abantu benshi badakunze gukoresha kandi ni nziza cyane nazo rero ntabwo katamo bito cyane nta nubwo kata binini biba biringaniye ikata ndende izi ntabwo igira imbuto nyinshi cyane ku buryo byagusaba ko ubanza kubikuramo ikoze ni puwavuro nziza iba ifite umucyo rwose nk'uko mubibona yego ushobora gukoresha no kuri iyi y'umutuku y'umuhondo mubabarire yego rero dukatamo ibiringaniye ntabwo dukata binini cyane cyangwa bitoya nabyo ni ibinini bigize izo ziba zihagije buriya izo tukazishyira mu nyama zacu ukavanga ntabwo bitindaho cyane ni ibintu bidasaba umwanya munini biryoshye nk'uko ubireba nawe urabona ko nanze kubyo bisa ndaguma nkareba ureba ariko ureba ushyizemo ka kantu ko kutamira amazi urabona ko zirasa neza ubundi jari kugira ngo aryoherwe neza icyo kintu akigereye umupira uyu munsi ntabwo twamenye n'izakinwe murumva ko ntabwo ubwo rero turangije dufite n'iyi beterave kubera ko nayo itogosheje yo ntabwo ikeneye gushya cyane kuko ubwayo irahiye turayikatamo duto nayo noneho natwo tudushyiremo hariya mu by'ukuri ni ukugira ngo iyi salade yacu y'ibrokoli na shufurere urabona ko birasa umweru n'icyatsi ni mu buryo bwo kuyidekora
ariko ni impumuro nayo ubwayizamo eh intungamubiri zo ahubwo sinzi abantu ikintu bizabagendekera turajya tubabona bameze neza muri iyi bameze neza bariye salade rwose cyane kandi buriya beterave no kwa muganga barayitegeka buriya n'umuti n'umuti cyane beterave n'umuti Ma io ti ho detto che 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 non con anime, non è vero. La fine è la chiave. Il terreno è un po' caro, un po' caro. Quali qua, caca, se ne è caro, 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 Yirinze kuvuga kuko ngiye ndavuga gahunda itunganye. Oya. Yego yafunganye ngo. Cyane cyane cyo mufata telefone y'uburyohe, fakide magu. Yego. Nako twongera uburyohe cyane. Hanyuma iyo dukoresheje rero burya kenshi wirinda gushiramo umunyu mwinshi kuko nakugako n'umunyu. Wabitetse rwose wishimye warangiza bikakunanira kubirya ugomba gukoresha amagi ariko wakoresheje amakunyu gake karinganiye ndabibatuye uri umuriri hano muri iki gikoni meze nabi rwose twahumuriwe nyine ikindi kirimo hano nuko ukaramuzinyama no mu buryo bwo kugira ngo tugire tu nazira broker ko zitogosheje nazo zigire guyo uko harimo amavuta buri ikintu gitogosheje ukirya nk'igitogosheje ariko kirimo amavuta cyumva mo double buryo ubonako amazafuzimeze neza hamwe Zahir, Zahir, cosa? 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 Zahir, karoti yivangavanze iracikagurika ariko kuko ihiye turayikata tuyitereremo bisanzwe ihiye cyane oya ihiye buhoro urabona ko ihiye cyane ntago wayikata yaba ivunagurika umujurwe umutura mutura mutura nazo ko mutari ibijumba ndabafashe nazo ko ari ibishyimbo cyangwa nabyo ni umutura ni ikintu kitahiye neza Abona ko ikatika neza. Yafumiye buri gihe rwose. Urumva salade nabi rugomba kubutuna tw'uduce. Nayo irahari wagira uduce wabishatse. Ariko mu bigaragara kugira ngo umuntu arye icyo yisangamo hari igihe ushobora gukunda brocoli ariko kandi tukayishyira ku ruhande. Kubera kutayirya. Ariko iyi salade yo nta washyira ku ruhande ndabizi. Inziza. Abona ko utuntu twacu natwo tudukasemo. Mu buryo burebure
hari n'utwakatamo dukibe utuntu dutoya nka byandi batubwiraga ariko utuntu nitwa twiza tugaragara muri ibiryo byacu ni ifunguro ryacu ndaritegereje ifunguro ryanyu ndaritegereje nabona ko rero twahishishe cyane ubu twahishishe ubu tugiye kuvangamo za nyama mo hano ntangire negere urugusha ubona ko mwabibonye ukuntu bisa neza birasa neza rwose urebye nta nubwo ari ibingibi harimo inyama harimo imboga imboga z'amoko yose ntabwo rero ari ngombwa ko ukenera uburisho ku bantu babikunze rwose nta burisho bukeneza tuzajya tuyikora kenshi ni ukuri pe ubwo rero hano dufite ikigusho dukoresha kugira ngo tubivangemo urabona kuvangisha kamwe ntabwo ari ibintu byiza ugomba gukora ku buryo ubivanga bisa neza ubona ko Adirimo inyama ntago yoroshye. Ntago yoroshye. Yoroshye n'utayirya yayirya rwose akurikiyemo kare akantu. Ariko hari ikintu ntabajije. Buri gihe wakoresha nk'iroti gusa cyangwa n'agakoko kubakageraho. Akabazo ni keza. Buri inyama yose ni inyama. Nyama ni nyama. Nyama ni nyama. Ariko buri ukoreshejemo inkoko ni byiza cyane n'ubundi inkoko ni inyama nziza. Ni nayo itatwara umwanya munini ariko ni mu kuyitegura ntabwo itwara umwanya iba yoroshye ubwo birumvikana ukoresha iroti nayo yego ariko biterwa n'icyo ufite ntabwo wajya kugura inkoko ufite izindi nyama izo arizo zose wazikoresha gusa ikitakunda cyane gukoreshwa ni inyama y'ifi inyama y'ifi akenshi ntabwo ikunze gukoreshwa muri salade kubwo impumuro yayo burya nutarya iyi karoti cyangwa urunyanya cyangwa akandi kantu hari mu ifata y'iryo ubwo byose biba bipfuye ariko inyama uragasunika ukirira akandi kantu ukifata neza salade yacu rero kubera ko turangije kuyikora gutya neza ufite iparato hano yindi turi gukoresha ntabwo turayirangiza nk'uko mubibona twabitse ko dufite icyo bita leti iratunganyije neza urabona ko twanayikoze ikaba yumutse mu bigaragara n'intoki ziba ari nziza intoki ziri mu gikoni zigomba kuba nziza duhora tubibwira abadukurikiye cyane intoki zigomba kuba nziza kandi zigomba kuba nta nzara zirimo burya inzara zibika umwanda cyane ubu inzara zanjye se hari izo mubona afite si uko naziciye niko bisanzwe rero izi leti zacu tugiye kuzikora izi leti zikoreshwa mu buryo bw'umutako kugira ngo salade yacu ibe isa neza ariko ziranaryoha cyane izi ziraryoha hari uburyo wazikatamo ari buriya nizaheraho atari uko ari umutako ubundi nta naho ndayibona bayisize ngo ni uko itatse da urate isigarira aho ngaho bayiheraho nayo cyane byonyine unarebye bwabyitatse purato kandi tutarashyiraho n'ibiri ngombwa urabona ko ni akantu gasa neza gusa uba ugomba kuyikorera isuku kuko ibika umwanda yego ni imboga zihingwa mu bishanga zigenda zikuzurana usanga hagiyemo umwanda murabona ko iriho neza irasa neza cyane hanyuma ubwo icyo tugiye gukora rero tugiye gukora ya salade yacu tubishyiraho bacu nizere ko turajya aribo dukurikira mu minsi iri imbere batwereka ibyo bateguye bose bajye badusangiza cyane ifunguro nabo bari kubibona ko rimeze neza rirasa neza urabona ko risa neza riba rimeze neza cyane urabona ko nta wundi mutako ukenewe ubwabyo biratatse kandi bitatsemo biri sempure ukuntu bitatsemo nta bikabyo bindi birimo kandi birasa neza nkeka ko iyi salade rwose abadukurikiye ko iyi ari salade kompoze igizwe n'ibintu
bihiye bihiye uretse yireti yo ntitekwa ni decoration ariko naribwa ari mbisi ariko urabona ko ubwayo ibigize iyi salade nta kidatetse kirimo twibutse dukurikiye ko ariko nubwo bihiye ntago bihiye cyane yego ntago bihiye cyane biri hagati na hagati ni salade ntago ari ibiryo keretse akaboga kari mu cyo twita akaboga ko kagomba gushya akanyama murabona ko kariho rwose imeze neza ubwo rero hari ikindi dufite hano ni mayoneze ubwabyo bireba gutya wayirya nta mayoneze ariko ku muntu ukunda mayoneze nka Jane cyane nka Jane cyane iyi mayoneze ni mayoneze nziza itagira ingaruka ubwo rero bivuze ntitwabivanga kuko hari uba atarya mayoneze ariko kubera ko Jane ayikunda ashobora kwiyarurira agashyiraho akamayoneze akatwumvira uryari ubyumve nibyo dutegereje aratwumvira se wahera no kukanyamaja akabrokoli kano kanyama ubu sugakunda cyane akabrokoli abona ko yewe naka kantu turakaguhana keza naka nakugatware ntugaseke ko tukakwimyeho agiye kurya neza ubwo turagushyiramo naki nakamayoneze nkareke yite ubona yuko kenshi cyangwa gake ako karahagije ndagakunda cyane karahagije ako dukomereza ngaka nakashyira ka kandi ko Usa namwe mutegereje nshobora kwirya nkayimara iraryoshye nimushaka kubyumva abadukurikiye rwose mwihangane namwe muri kumpake ya mwihangane ariko salade iraryoshye cyane rwose irihagije ntabwo waba uriye iyo kubye kabiri ijana ariye ngo uvuge ngo urashyiraho umuceri cyangwa ikindi kintu ni salade yujuje ibyangombwa imboga inyama ibintu byose biriho rwose rwose Korodi urakoze Imana iguhe umugisha urakoze cyane umugisha wawe uhoraho rwose murakoze n'abadukurikiye tureye batuye kameramani wihangane naho mukanye turabashimiye rero kandi twizere yuko mukomeza kudukurikira subscribe sharing like ibyo byose turabikeneye kandi banayikora isarade ni ukuri oya ibi byo ndabizi ni umuti turabibatuye rwose cyane icyo ubwira abantu icyo mbabwira ni ukuryoherwa babiteguye ntabwo bigoye ni ibintu biboneka cyane nta kintu kirenze kirimo rwose ariko bireba urabona ko birenze ariko ni ibisanzwe murakoze cyane muryoherwe cyane Gansoko TV proteine yangiritse rero uyu munsi bitabwiye amatwi cyane